Nongiye kubaha ikaze mu gikoni cya Home Petit Dotet. Ni chef yaje ni muri kumwe. Ubushize duherutse gukora keke nkakwigisha ko wasiga keke. Ariko kuri uyu mwanya tugiye guteka igitoki kirimo inyama zo mu nda. Aho imbere yanjye rero ngiye kukwereka ibyo turi buze gukenera. Wowe ushobora gukoresha ibirayi, ngenda koresha ibitoki kuko mbikunda, wowe wakoresha ibirayi. Mu guteka igitoki rero hano mpafite inyama zo mu nda nabanje ndazitogosa kugira ngo zize gushya kandi zoroshye nabanje ndazitogosa. Hano mpafite ibitoki byo turi bukoreshe. Wowe wakoresha ibirayi nkuko nabikubwiye. Hano mpafite karoti aho imbere yanjye Terengizi poaro, ndakoresha poaro, nkoreshe seleri, nkoreshe poivro, nkoreshe na poivro y'umutuku ushobora kutayikoresha nuko nari nyifite nshaka kuyishyiramo. Aha hari ibitunguru nakase, ndabikase rough cut, uko gukata uko ushaka. Aha mpafite utubezo nyahunda kudukoresha, ushobora kutazikoresha kubera kutazifite, ariko uzifite wazikoresha cyangwa ugakoresha coriander. Hano mpafite udutangawizi, ndakoresha agatangawizi gatoya kubera ko ibitoki ngiye guteka ni ibiro bibiri biri buribwe n'abantu bane. Aha ndakoresha agatungurusumu kamwe, ndaza kukarapa, hanyuma ndaza gukoresha curry powder, ndakoresha black pepper na black pepper. Reka nze rero ntangire duteke. Ariko nari nibagiwe no kubabwira ko ndi bukoresha inyanya. Aha ngaha mpafite inyanya naseye muri blender, ndaza kuzikoresha nazo. Gutangira rero ndatangira nshyira amavuta makeya kubera ko ibitoki natetse ni ibiro bibiri biraribwa n'abantu bane, ndakoresha ibiyiko bibiri by'amavuta. Bya bitunguru rero bimajije guhindura ibara, ndashyiramo tungurusumu, ndashyiramo ka gatungurusumu kamwe, ni nk'akayiko kamwe na za tangawizi na akayiko kamwe. Ibintu byose ushyiraho ibingana kugira ngo bye kuza kuba bitandukanyije, ukumva kimwe ariko cyumvikanamo. Shyiramo ibirungo ku buryo utamenya impumuro ya buri kintu, ahubwo wumve impumuro utamenya ngo ni igitunguru cyangwa se ni tungurusumu cyangwa tangawizi. Nabyo ndagaragura bisezi bihindura irangi. Bya bitunguru, tungurusumu na tangawizi bimaze gufata irangi, wirinda ko bishirira, ndashyiramo akayiko ka curry powder. Ngaka akayiko ka curry powder. Ngaragure. Noneho akanya gatoya kiremo za nyanya na seye. Noneho nimara kuzishyiramo nazo ndazigaragura, hanyuma ndeke zishye zishiremo ya mazi. Iyo utetse uteka mu isafuriya yagutse kugira ngo ibiryo bibonaho bitogotera neza, kuko iyo utetse mu isafuriya ifunganye bya biryo watetse ntabwo bibona aho bitogotera, kandi iyo bitogose bibyigana ntabwo biba ari byiza, ntabwo ubona bitagize bitameze neza. Ndareka rero zishye zishiremo ya mazi. Za nyanya rero zimajije gushya neza, zashizemo ya mazi, ngiye gushyiramo bya bitoki. Bya bitoki ndakomeza bigaragure muri za nyanya, bifata inyanya neza rwose byiza.
urabona ko bisa neza ndimo kubifatisha za nyanya nibwo iryo kiryo njyewe mbigisha ibintu nanjye mba ndi buryeho cyangwa se ibintu bituma duhindura imitekere mu ngo zacu kandi buri wese akibonamo nibyo byiza igitoki kimaze gufata inyanya rero ndashyiramo za nyama nshyiremo na za nyama natogosheje zo mu nda wowe ushobora gukoresha izindi nyama uramutse utarya inyama zo mu nda ngiye gushyiramo rero za nyama ngiye gushyiramo za nyama rero natogosheje igitoki cyo iki ni agatogo abantu bajyaga bambaza ngo nzabigishe guteka agatogo ngaka rero nashyizemo inyama zo mu nda wowe washyiramo inyama z'ukunda uramutse utarya izo mu nda maze gushyiramo nta mufa wundi ndi bukenere kubera kwiza inyama ni inyama nyine natogosheje ndongeramo andi mazi kugira ngo igitoki gishye ndangiza gushyiramo amazi ndashyiramo za karoti ndashyiramo za karoti nshyiremo n'umunyu shyiramo umunyu ukurikije uwo ukunda nindangiza ndacana igitoki gishye nyine ndaza kubereka ibindi bikurikiyeho cya gitoki rero kirimo kiratogota kigiye gushya nshigaje nk'iminota itanu ngo ngikureho ndashyiramo bya birungo byose puwavuro y'umutuku yo nayikase nini kuko imerayo ni nk'imboga izi ni bezo izi ni udupuwavuro tw'icyatsi kibisi izi ni sereri izi ni za puwavuro ngiye kubishyiramo byose rero kubishyiramo nyuma nibwo bihumura urabona ko cya gitoki cyacu urabona ko bisa neza iyo amaze kubishyiramo ntabwo bigomba gushya cyane ngo izi puwavuro nshigaje nk'iminota itanu ngo bikureho urabona cya gitoki rero kirasa neza mu kanya ngiye kucyarura murebe ukuntu kiba gisa hari igihe n'abantu bari baransabye kubera ko bateka igitoki ibi rero ntabwo bigoye nta kindi gihambaye kirimo gushyiramo rero n'aka black pepper gakeya black pepper ntabwo ko ari ikirungo gikoreshwa hose ushobora no kuyishyiriramo ku meza hari iyo ku meza ngira ngo narayiberetse ariko ntaza no kuza kuyiberekana none igitoki rero cyahiye ngiye kugikuraho ntiharurire ku isahani murebe ibitoki twatetse byahiye rero tugiye kubirya abari babinsabye mwabonye uko nabikoze namwe muzabikore kandi guteka ni byiza ubifatira umwanya ntabwo ari uguteka wihuta murakoze rero mukomeze kunkurikira mukora subscribe share na notification ibitekerezo byanyu muri comment no kuri group whatsapp abo tuhahurira kandi n'abandi babikeneye bazajye baza kuri group whatsapp turigisha naho utaha rero